Yazanye n'amafaranga. Umushahara wose, man. Mpamye hano ku gasima, niwe muntu wa mbere mbonye umukobwa yahereje telefone. Sister, bite se kuri kugenda n'amaguru? None se uragira ngo ngende n'amaboko? Nta muntu uri gukomanga, mwana. Se wagiye ukamureba se, mwana? Reka njye kureba iki. Genda nawe umurebe. Shakira kumureba, mwana. Aho yari genda umurebe bantu, njye kumureba se. Shaka nzi kureba icyo ashaka wasa. Urambuza kwijya, ihute. Shaka njye kureba icyo ashaka, mwana. Ihute nyine, none se ko mbona utinda? Mwiriwe. Mufite urudodo se, rudoda inkweto? Rurahari. Nangahe? 600. Wampaye se rw'umukara? Murakoze. Awe. Mwaramutseho. Ese ko mwatinze kubyuka, ntabwo mujya mu kazi? Akazi se? Ah, uyu munsi ntabwo tujya ku kazi nyine, ejo boss yaraduhagaritse, uyu munsi ntabwo turi bujye ku kazi. Ese ko mwaraye mutinze gutaha, byari bigenze bite? Ahubwo se wabwiye n'iki ko twatinze gutaha? Ni uko naraye nje kubareba nkababura. Taha se? Hano hari isanzure kabisa umuntu anywa. Simani, utambwiye. Iki? Ahantu wagiye? Cya cyana se? Yego nyine. Cya cyane urabizi, nagiye ndacyemeza, ndagikubita, ndagishaka. Ah, bare ni. Hanze se musaza? Ahantu ubizi se? Shyiramo n'imiyaga. Kiriya cyana. Ariko rero, hanyuma hano uzagenza. Cyawe rwose wowe ngomba gushakira umugore ahubwo pe. Ubundi se wowe hose abantu. Oye. Nta giti make. Wajya ndi mubi mwana, ubizi se? Noneho cya kintu cyo kwa Karemera kiriya dore gifite gutya. Ariko ejo radiyo none azatwica. Azatumanika. Ejo. Ariko se si ibisanzwe se azatwirukane dutaha iwacu ese ntawanyegera? Oya, tuzataha ntari bikaze. Tuzataha iwacu. Dore twahembwe. Uyu munsi boss yakoze umuti kandi ntitwamwishyuye. None wagira ngo tubigenze gute? None se ntuzi ko tumuri midani se? Iya nzu se? No, nyumve, none se uzi ko kwasoma? Wapi mwana, ntabirenze, wowe tumenye tumukubita injuga, wumva agacupa kamwe. Injuga? Karame. Iyo ohereza wa mugore se uragira. Wa mugore se? Wa mugore ndahita muteta ntunze se rero. Njye ndi mubi mwana. Reka nkubwire. Iki se? Naza noneho. Uducupa se ducupa ibiki? Uriya hantu wasanga n'umurokore. Ntabwo ari umurokore, njye naramwiboneye, namuguriye ibicupa. Niyo yaba atari umurokore. Inzoga zora zimukangira. Wumvise ariko ku mihanda. Ako se tu. Twaragose wese wagiye. Akira mwana, akira ibyo ngibyo. Waje wacweje. Ikize. Twanazikunyweye. Wazimaye kabisa. Turaguhangaye. Angahe? Veni? Akareka. Veni twamura 10,000 cyabikoze. Ni nta veni ni menshi. Siko ni bamwe bagena ibyo mwanywereye. Se ku byo twamura ibihumbi veni? Umushahara wose, man, veni menshi kabisa. Sha, reka dupfe kumwishyura. Veni ni menshi kweli. Mwishyura ariko nyine. Ariko banza Nyamara. Si mwana? Kuko mbona afite make. Make? Ufite angahe? Hano ndabona afite 10. 10? Ega abantu nta na fagitire bagira ubundi. Abantu batagira fagitire. Ageraho n'aya ngaya. Katumwishyure twicomokere mwana. Tunegenda ariko bene. Akira ntawe. Utaha mujye mugira fagitire. Utaha fagitire. Mubeshya. Ubu tubwire yuko utatubeshya. Basanga natubeshye nubwo nyine twaraye tugize inama y'akazi, bosi nyine yari yadusuye, ewana biba ngombwa ko nyine dukora inama iratinda, twaraye dutashye nyine nijoro kubera niyo nama nyine niyo yatumye dutinda. Sasa rero ikintu cyari kinzanye ni amafaranga. Amafaranga? Amafaranga se ko ntayo dufite ko? Oya, hashize amezi 2, ukwa gatatu kurarangiye ntimuranyishyura, ndashaka amafaranga. Ni ukuri tubabarire, utubabarire, nta mafaranga dufite pe, ubu ngubu nta mafaranga dufite. Noneho rero njye ntabwo nababyaye, ntabwo uri musaza wanjye, nta n'icyo upfana n'umugabo wanjye, nta n'igise cyawe nzi kwanza, ndashaka amafaranga mbere. Basi se watubabariye byibuze. Ubu ngubu rwose amafaranga duha iminsi 3 yonyine y'amafaranga nzayafata ko yuzuye neza nyakwizanire mu rugo rwose, ni ukuri utubabarire. Noneho iminsi 3 ntabwo ari umwaka, nzagaruka nisanga utarayabona utaha kwa nyoko. Ni ukuri mabuja urakoze, jyewe amafaranga nzayakwizanira ewana yuzuye cyane, uzahita utwirukana rwose, njye nzayakuzanira. Sawa, noneho reka ngende ubwo nzagaruka. Urakoze. Ega mabuye ni mu mabuye hano tuzamukizwa neza. Hatari. Emani, usanze ari nde? Shamwana, Landirodi. Landirodi? Landirodi se noneho karamukiye byagenze bite? Sha, nyine arumva nyine aje kutwishyuza, hari ikitamva se? Kutwishyuza? Se baba we. Ariko ntacyo, nezi hari ibirenze tuzamuha agacupura nane bikaze. Agacupa? None mabuja yahigereye mwana. Mabuja. Mabuja. Se mani, nezi uko kubera iki yiziye? Simbizi nanjye. Akoze kuri mujama yatuvumbuye, kaza tukamukangisha ubuntu bw'ubucupa. Nanjye niko nabivuze. None se utarabigenza gute mwana? Simbizi, mbwira se tugende duteze. Nyine tumwishyure pe. Tumwishyure? Nakoze mu Rwanda. Twa tundi duke twasigaye nyine tutumuhe. Mva mwana, dufite amafaranga make kandi dukeneye kurya. Urumva? Ntabwo twamwishyura, ubwo tuzamwishyura nyine iyi minsi 3 nishira, wenda tuzareba ukuntu duvunda imitwe. Reka nkubwire. Iwanyu hari ghetto ku buryo reba twirukana tuzakwibamo. Ntabwo twabura aho tuba mwana. None se ngo ntabwo tuzaba ngaruka nkubaza wowe se uzarya iki? Aho kugira ngo ndare hanze narantariye afazari ibi bintu bikwiye. Ngagenda umwishyura igice ntacyo nzanira wowe burare. Ariko none se iyi ghetto nyibanamo. Tuza mwana, njye ntabwo namwishyura. Ntacyo nanjye nimwishyura ubwo. Nta bikaze mwana, sibyo? Ahubwo mwana, ako reka tumwishyure cyangwa reka tumupoe nta. Reka tumupoe mwana. Ahubwo ngiye kureba ka kajama kara hirya kandi mo 5. Nje gusa nyine mwana inzara iranyishe pe. Zirakwishe se? Nanjye ariko ndumva wagira ngo kanze nkwereke ukuntu tubigenza ariko. Gira vuba vuba ujye kumureba. Ariko wowe fata aya mafaranga, sibyo? Fata aya mafaranga dore nubwo ari inoti imwe ariko irimo izindi nyinshi. Shamana ugenda wawe utuntu two kurya manje. Inzara imeze nabi, twari twiyahuje inzoga none ndebe. Kabisa ewana ngiye guhaha. Ngiye kora ku kajama kandi mu makeya. Sange watetse gusa ntubimarire kuziko ndakuzi. Aya mwana, aya mwana ikunda ryawe ry'ibiryo. Wibeshye ibiryo se ninde ubyanga mwana? Oya wowe tuzi. Aya ntari bituri. Aya mafaranga aravamo byinshi mwana. Guteka ifiriti nk'umuceri. Abaraza biyemye ntiyandagaso. Nese urabona ni nujya ku kazi nzajya nsigarana nawe. Ese uzaba iki? Ntacyo nzaba nyine. Ubu nzaba ndi hano njyenyine se. Okay, noneho ujyewe gisigaje basi ijaketi byibuze ugire. Kagafoto ujye ukareba. Ntacyo, ariko sister agiye kuza. Sister agiye kuza. Uzajya musigarana ntacyo. Okay. Cyane ibyo nyine ubu ngubu ni uko. Sheri, tujya kuruhuka. Mbonane. Yo, Musaza sha, naho ubundi garafure byagendaga neza rwose. Ewa, navuga ati nta n'ikibazo kinarimo rwose. Nkabona Reka nkabona da urasimbutse. Yego, umenye ko muri iyi Hari minsi ikintu narahembwe. Warahembwe? Warahembwe ukora? Narahembwe ndetse sinari igihe nkura hariya hepfo kuri biyari. Ah baba, sha ntukabeshye, hari ikintu nyinze mwa. Reka da, ntagaruka ukigukinge uze kundebana nimugoroba. Siko wahembwe ntungure. Ubeshye umva kugira ngo wemere neza nyine, urabona nese singuhaye gahunda ya nimugoroba. Usigaye uri Babylon. Ahubwo reka ngende nihute. None se ko Mwana wihuse ujya se Cyangwa ndimo ndagenda. Gusange hese? Usanga harya kwa Kamiri hepfo kuri biyari. Eh, ndaza ntari 10:00 yo ntibaza. Salama ya wangu. Ese sha urahari? Ndahari man. Mbona wagira ngo Ndahari mbona wagira ngo uri kabisa. i Kigali. Bimeze bite? Uri kure cyane. None se ese man usigaye ubaho ubundi wowe kuko mbona Ndahari ariko jewe. wipari wapanitse ibintu. Cya, nawe ndi kugutekereza ndabona. Ah, ntekereza ibi. Cya cyane ubundi bimeze bite man? Ikihe cyane? Cya kindi wowe Ah, maze uraje iminsi cyane. utereka. Cya, Ariko urakaze. nta n'ibikaze man. Bimeze na Kebaba we ahise agenda. Man, uyu muntu namushakaga kandi nta mayinite mfite. Nta mafaranga mfite kuri Tigo Cash. Nayaburaho man. Ntacyo nkubitiraho 5 ubundi nyaguhereze cash ntaribe. Shyiramo nimero. Ntaribe ikubitaho 5 ndahita nyaguhereza. Yagezeho boss. Yagezeho ntaribe reka. Reka noneho kamwishyure. Ko nk'iyo nimo kayizana. Man, ntabwo ari imitwe man. Imitwe. Ntabwo ari imitwe serious. Nari nyafite. Umva Nari nyafite. nkubwire ntabwo wangendana kirazira. Nakugendana se nari nyafite man. Gira ikintu usigira. Ahubwo reka man hari akajama duhuye man wasanga ari ukajyanye. Gira ikintu Ubwo reka usigira. njye Aho yasiga iyo phone man. Phone se man. Ntacyo. Iyi ngiyi wangurije 500. Zana. Urimo nka 503. Kandi nutinda urasiga. Oya man ntugende reka njye kukareba. Nutinda Ndagaca hejuru. Reka nigufata ndakwereka. Muzajya muzana ubwiza. Bitse kuri kugenda n'amaguru. None se uragira ngo ngende n'amaboko? Kugira ngo ngutegere akamoto kuko ndana wananiwe kakugeze nk'ariya hirya. Wowe uranduka uri umuntu wanegera moto. Ariko jye nagutegera nta kibazo. Mujye mureka kwiyemera abantu, wowe uranduka uri umuntu wanegera moto. Ni ukuri jye aya mafaranga ngenda afite pe, jye nagutegera nta kibazo rwose jye mfite sisita. Reka kunesha umutwe wawe, reka nigendere. Ariko sisita jye nta kibazo, ubwo niba ugiye jyewe gusa jye ngiye hariya hepfo kwigurira inka nta kibazo, ubwo yenda ndumva ibyo nakubwiye utanabyumva nta kibazo. 2,100,000. Mu bantu baburana abandi kubera iki? Sha ntabwo nakwirengagiza ni telefone zimeze nabi. 12. Bite se? Ni sawa. Ku makuru? Ni meza. Sha ntabwo nari nakwirengagije ni telefone zawe ziri Ariko se kunkoresha mwagiye umutwe. mureka kubeshya abakobwa b'ubu ngubu? We iya ni telefone nawe byakubona. Wowe wari murambwira gutya nese kubera iki muri abantu koko muba mugira ibintu byose mba nababwiye nese ubu sinakubwiye kare kose ati n'amafaranga ndayafite. Ko yaraga nabwiraga n'umuntu wo kuri telefone ni uko wagize ngo nari nakwirengagije. Oya ntabwo Umva, ubwo rero amafaranga yanjye nishaka ariko Oya, ntabwo ariyo abakobwa b'ubu nshaka. kubera iki ubu se ntabwo uri banke uri popirere uri iki koko? Oya si uko bimeze. Ah, kara kara kara. Umva ntabwo ahubwo wowe byihorera ibyo ngibyo. Kwirengagije urabizi. Nese, Ni telefone ziba zatesheje umutwe. Impamvu njyewe njye ntabwo njye nabaha amafaranga yanjye. Wamuginga. Yaye. Ntwarire amafaranga. Enda kubwiye kumbaza. Amafaranga Sanga haburamo n'igiceri na kimwe. Ndahita nkuryama. Sanga haburamo n'igiceri na kimwe urambura. Hanga reka ugura icyo wamuginga. rwose mbaba. Reka nkubwire. Amafaranga yanjye ntabwo naguhereza. Nizakubwiye ngo uze kuntwarira. Nizakubwiye ngo uze kuntwarira. Nubwo wayijyanye amafaranga akaba arimo ariko sinaguhereza. Ndakwiriye. Until you kiss my lips and you save me. My hand.